bariya abantu bose bashoboye kugura amahegitari y'ubutaka ahantu heza bagashobora kubaka amazu y'imiturirwa n'andi mazu meza cyangwa se ibikorwa remezo bishashagirana n'abantu bashoboye gukora cyane ndetse bagira ubuhanga bwo gufata byinshi mu by'isi itanga bafite ubumenyi buhagije mu gushora imari mu bintu byunguka ariko bigenda bite ngo bamwe muri bo bahombe iyo bagerageje kugurisha uwo mutungo wabo cyangwa se kuwushyiraho ibindi bikorwa remezo biramba mu butunzi bw'umutungo utimukanwa hari ingingo ebyiri zifitanye isano ariko zitandukanye cyane kugira umutungo ntabwo bisobanuye kumenya icyo kuwukoresha nza abantu bashoye amagana y'amamiliyoni mu kugura ubutaka ariko bibeshya mu guhitamo icyo babukoresha ubutaka bwose burahomba nza abantu bagurishije imitungo itimukanwa yabo ku giciro gito cyane kubera ko bataza agaciro k'imitungo yabo nza abantu bakodesha amazu yabo ariko bashobora kuzaba batakiyakodesha mu myaka 10 igiye kuza kubera uburyo bayafata gusa ku rundi ruhande nza abandi bantu batanga ubujyanama ku cyo wakoresha umutungo ufite nk'inyubako cyangwa se ubutaka abantu batanga inama ku ishoramari abantu bakubwira niba inzu urimo gukodesha hari amavugururwa ukwiye kuyikoraho abantu batanga inama zunganira umuntu ugiye kugura umutungo utimukanwa cyangwa se kuwugurisha nzi ikigo cyitwa Tower Property Consultancy Limited kigizwe n'inzobere zitanga ubufasha n'inama mu ishoramari ryiganjemo inyubako n'ubutaka niba uyu munsi umuntu wese ushiritse ubute ashobora kugushakira inzu nziza yo gukodesha tekereza noneho yishakiwe n'impuguke mu by'umutungo niba ushobora kujya kugura cyangwa se kugurisha inzu n'imodoka ukagisha inama inshuti yawe idafite aho ihuriye n'amazu cyangwa se amamodoka tekereza noneho iyi inama uyigiriwe n'impuguke muri ibi bintu nza abantu benshi bafite imitungo ariko batazi agaciro kayo bakibwira ko bazakamenya ari uko bagiye kuyitangaho ingwate mu mabanki cyangwa se igihe bagiye kwishyuza ingurane mu gihe iyo mitungo yasimbujwe ibikorwa biri mu nyungu rusange abantu benshi uyu munsi barimo guhomba imitungo yabo kubera ko batazi agaciro kayo ngo bayijyane mu bigo by'ubwishingizi ni gute wategura igenamigambi ry'umutungo wawe utazi agaciro kawo Tower Property Consultancy Limited ifite impuguke zireba umutungo wawe zikawugenera agaciro ku buryo ujya kuwushinganisha uza agaciro kawo mu gihe cy'amage bakazawugenera agaciro wowe usanzwe ukazi ukurikije uburyo serivisi aba batanga zikenewe birasa n'ibyumvikana nk'aho bitoroshye kubabona natwe nuko twabitekerezaga kugeza tumenye ko Tower Property Consultancy Limited ikorera ku Kimironko mu mujyi wa Kigali inyuma ya banki y'abaturage ku muhanda KG 11 Avenue ushobora no kubahamagara kuri telefoni 07/48/47/44 cyangwa 07/83/52/01/72 na 07/28/52 abahanzi b'ibyamamare umuziki ugezweho indirimbo zikura abantu zikabajyana handi muri make twibere mu isi y'imyidagaduro indirimbo irasohoka imisi ya Amerika bica bigacika nyuma nibi cyumvikana umuziki ukora n'abahanga uryumva henshi mu burezi muri politiki mu buhinzi n'ubworozi ndetse n'ibindi yagera ku muziki w'u Rwanda bikaba akarusho ijambo Rwanda rituruka ku nshinga Rwanda bivuga kwaguka umuziki w'u Rwanda nawo waragutse usufite aho ukomoka uyu munsi mu kiganiro Rwanda n'abarwo turasubiza amaso inyuma tureba aho umuziki w'u Rwanda waturutse mbibutse njye ni Manz Max iyi ni Ned Blue JD mbahaye ikaze u Rwanda rwacu rwakiye ku muco warwo iba hano ushaka kubyumva neza wabaza bazi cyangwa bizi ubuvanganzo ibyo tuvugaho uyu munsi turabikura mu buvanganzo nyemvugo nyabami ubu mbufata nk'igitabo dusomamo inkuru y'uruhererekane rw'umuziki mu myaka 300 ishize mu gihe cya cyami na nyuma yaho gato ubuzima gakondo bw'abanyarwanda bwarangwaga kenshi no gutanga ubutumwa bw'abayobozi ndetse n'ubusabane bwa mu miryango mito n'imigari ubwo buzima hanini bwarangwaga n'ibihozo amahigi amahamba n'imbyino zitandukanye ibi byose bikerekana ko umuziki w'u Rwanda watangiye kera umuriki w'ingoma wabanzirizaga kandi ukanaherekeza amatangazo y'ubuyobozi yabaga agenewe abanyarwanda ukwibambura k'umwami cyangwa kurambagira byose byaherekezwaga no muri shyo w'indamutsa ariko nanone iyo umwami yabaga atetse ijabiro haba igitaramo bifashisha generali bonye zikwiye gutaramira umwami koko abaturukaga mu bice bitandukanye
kandi babaga bazi neza gukoresha ibikoresho nk'umuduri inanga n'ibindi. Igitaramo bwambere amateka y'u Rwanda cyabaye ku ngoma ya Cyilima I Rugwe. Aha hari mwaka w'1345. Ibwami barataramaga bigatinda, haba umuririmbyi, umusizi n'abakaraza bagakora akazi kabo neza. Aba bifashishaga imirishyo y'ingoma. Nyuma y'igihe bamaze kuba benshi, bifashe gufasha abandi barimo abaturanyi b'imiryango yabo. Bafashe gahunda yo gutaramira bagenzi babo. Ntibyatinze batangiye kuzana bwa buhanga bakoraga ibwami, baratangira barahamiriza. Nibwo ibihozo, imitoma n'amahigi byafashe indi ntera. N'amazina y'inka agaragara mu bice bitandukanye bitewe n'igihe inka zabaga zirimo ndetse n'abashumba bazo. Ibi byagaragaza ko ubuhanzi mu Banyarwanda bwari bufite akamaro kanini kandi mu ngeri zose. Nyuma y'igihe gitoya abazungu bazanye indi mico itandukanye. Iyi yarimo umuziki ahanini wari mu bwoko bwo witwa Music Gorillon. Iyi iririmbwa muri Kiliziya Gatolika. Iyi yari kandi ku isonga kuko yatangiye yigisha Abanyarwanda umuziki wo mu misa. Naho mu myanzuro yavuye mu nama nkuru ya Kiliziya Gatolika yabereye mu gihugu cy'Ubutaliyani mwaka w'1555 kugeza mwaka w'1533, harimo ko bigomba kuzira kuririmba mu ndimi bitaga kashagari, kuko hagombaga kuririmbwa mu Gitaliyani gusa. Kuva muri iyo myaka yose kugera mu mwaka w'1935, nta ndirimbo nyarwanda yari yanditse ku manota, uretse injyana zanditswe na padiri witwa Arnaud zavugaga ku mihango yo kubandwa. Urugero iyitwa Icyo nkundira Imandwa ya Rugagi n'iyitwa Bitsama Ndarara. Seminari nkuru ya Nyakibanda binyuze mu banyeshuri bahabarijwe muri iyo myaka yagize uruhare rukomeye mu guhimba no gushyira ahagaragara ibihangano bya muzika ya Kiliziya. Aha bavugwa cyane Rugamba Spiriani, Giromatse Matayo, Iyamuremye Boniface Musoni, Gahunda Matiyasi na Ngirabanyiginya Dominique. Na Orchestre Afrika Sierra bivuga ko ariyo ya mbere yaje mu Rwanda ikomotse Congo mu mujyi wa Kisangani. Aba bahanzi bashyizeho itafari ku rindi, ibyarushijeho gukomera byabaye nko kubaka inzu uva kuri imwe ujya ku yindi. Ibigaragazwa n'uko abubu abakuze n'abandi bafata umwanya bakumva ibihangano by'ahahise, habyo mu kinyejana cya 18 n'ikinyejana cya 19. Abo twavuga nka Padri Viateri Kabarira waririmbye Umugabo, Gabriel Kabengera waririmbye Umumararungu, Nanegereje Amahoro n'izindi. Uramutse uvuze Rwanyonga, Kamujwara, Urutango na Amararo, imitoma n'inkotanyi cyane uhita wibuka Rujindiri, akabasa bakayita Sanastasia n'umwuzukuru we Niyibigire Mabre. Umwaka w'1935 u Rwanda rwibarutse umusizi, umwanditsi w'ibitabo, umuririmbyi benshi bafata nk'umuhanuzi, Rugamba Spiriani. Uyu akaba yarahitanwe na Jenoside yakorewe Abatutsi, ariko ibihangano bye bikaba ari umurage ukomeye yasigiye Abanyarwanda. Ubwo vuze Rugamba, munyemere twese twibuke. Nibahana na Tofil, Munyandamutsa Vincent, Orchestre Imara, Orchestre Nyaminga, Nkurunziza Francois, Vincent Niyigaba, Tofil Rubayita, Kasiye Twagirayezu, Kizito Bozizi, Sebanani Andre. Abo ndetse n'abandi batandukanye, ibihangano byabo biracyanyura benshi. Nyuma y'iyo myaka yose uhereye ku Gakirima I Rugwe, umwaka w'1355 ubwo igitaramo cyabagaho bwa mbere amateka y'u Rwanda byavuye ku gitaramo bigenda bifata indi ntera. Nyuma y'imyaka 617, ni ukuvuga umwaka w'1962, ubwo Radio Rwanda yatangiraga kumvikana mu Rwanda ndetse ikaba iya mbere, ariko yari imaze iminsi yumvikanira usumbura ahari umurwa mukuru wa Rwanda Burundi. Iyo wasa ubusugire kandi igira uruhare runini mu muziki. Ibi ahanini byaterwaga n'uko gufata amajwi y'abaririmbyi kugira ngo usohoke ariyo yabikoraga. Nyuma y'imyaka 12, ni ukuvuga umwaka w'1974, iteka rya Perezida wa Repubulika mu nomero yaryo 301 akarongo 11 ryo ku 24 Werurwe muri uwo mwaka ryashyizeho itorero ry'igihugu Rukerereza mu rwego rwo kubungabunga umuco nyarwanda, aribwo urugamba rwo gukunda ibihangano by'u Rwanda rwatangiraga. Kuva icyo gihe kugeza mu mpera z'umwaka w'1990 hagiye humvikana indirimbo z'amaorkestra atandukanye. Ibi ntibyatinze bitewe n'amacakubiri, ruswa, ubusambo n'ibindi byatumye bamwe bahitamo kwikorera ku giti cyabo. Umwaka w'1994 mu Rwanda habaye Jenoside yakorewe Abatutsi. Iyi yahitanya abaririmbyi, abakunzi b'umuziki n'abandi bafite bahuriye n'umuziki. Nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi byari bigoye ko Abanyarwanda bakongera kwishima. Zimwe mu ntwaro zari kwifashishwa kugira ngo ibyishimo bigaruke harimo n'umuziki. Hatangiye kuza amazu atunganya umuziki nubwo atarahagije. Ibi byari imwe mu mbogamizi kwifuza gukora umuziki. Nyuma y'imyaka 651, ikaba imyaka 2 nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi,
nibwo hatangiye kuboneka ibitaramo bitandukanye. Mu nama ya AUA yabaye muri Gashyantare mu mwaka w'1998, nibwo u Rwanda rwahaye gutegura iserukiramuco nyafurika rizwi ku izina rya FESPAD. Maze tariki ya mbere kugeza tariki ya 9 Nzeri muri uwo mwaka, FESPAD ya mbere ibera i Kigali. Usibye ibihugu bitandatu byari byatumiwe, hagaragaye u Rwanda rushya, imyidagaduro, amatorero nk'amarebe, imena n'imitari, abahanzi nka Muyango, Papo, Christophe Matata, Cecile Kayirebwa n'abandi nibo bataramiye abari bayitabiriye. Mwaka w'2004 Radio 10 yabaye iya mbere yigenga yumvikanye mu Rwanda kuri FM. Yabaye impamvu nziza abahanzi bishimiye, yatumye bagaragaza ibihangano byabo n'impano zabo. Naho uzibagirwa uburyo abahanzi nka Mani Martin, KGB, Lafiki, Mahonbon, Family Squad, Miss Chanel na Miss Jojo ababumvikanaga mu njyana zitari zisanzwe mu Rwanda. Mu mwaka w'2008 abahanzi bakiri bato barazamutse, ndetse abarabice biracika. Ibuka abahanzi nka The Ben, Ngabo Medal, Lick Lick, Tuff Gang, Riderman n'abandi. Burya kuririmba neza, ugakora neza, ugakundwa, ibi byose ariko iyo biherekejwe no gushimwa mu ruhame, ibi by'agaciro gakomeye kubikorewe. Ibi kandi biha umusaruro mwiza wakoze ibyo byiza, akabona ko ibyo akora bibonwa n'abandi. Muri urwo rwego, mu mpera z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'2009, binyuze mu Kirezi Group, hatanzwe bwa mbere Salax Award. Ibi byaje gufata indi ntera ku gitekerezo cya EAP cyangwa se East African Promoters, Bralirwa ibinyujije mu kinyobwa cyayo Primus. Yateguye irushanwa rya Primus Maguma Superstar yabaye kuva mu mwaka w'2011 kugeza mu mwaka w'2018. Iri rushanwa ryazamuye benshi, rikiza benshi mu baryitabiriye kuva muri iyo myaka. Intego yaryo kwari uguhuriza hamwe abahanzi bakunzwe kurusha abandi, ari nako abaritsinda bahabwaga urubuga, bigatuma umuziki wabo utera imbere. Ari ababashije kuryegukana no kurinyuramo, icyo ahanini bahuriraho ni uko ryazamuye urwego rw'imiririmbire, ubushobozi, haba amafaranga n'ibindi birimo kumenyekana. Ni irushanwa ryamaraga amezi nibura ane kugeza kuri atandatu rikorwa, ryitabirwaga ku rwego rwo hejuru. Mu myaka 8 ryari rimaze ryahinduye ubuzima bw'abahanzi, ribaha igishoro barakora bazamura urwego rwabo. Mu mwaka 2012 bwo King James yatwaraga Primus Maguma Superstar, yahise agirwa ambasaderi wa Airtel, ahabwa kontra nziza. Muri uwo mwaka kandi Dream Boys na Kitoko bahise barambarizwa na Tigo, na bahise bahabwa akazi kabinjije amafaranga atari make. Kimwe n'ibindi bigo byinshi umuntu atarondora byagiye biha akazi keza abahanzi, aka bagahabwaga ariko bigaragaje neza mu ishusho rya Primus Maguma Superstar. Ni gake cyane byagiye bibaho mu Rwanda ko umuhanzi nyarwanda akorera miliyoni imwe ku kwezi. Mu Rwanda abantu bahembwa miliyoni ku kwezi babarirwa ku ntoki, nyamara Bralirwa ayo mafaranga yahembaga buri muhanzi wese winjiraga, ndetse akayabona buri kwezi mu gihe cy'amezi ane cyangwa atandatu, akiyongeraho ibihembo byatangwaga ku munsi wa nyuma. Irushanwa ryamaze imyaka 8 ryagiye ryegukanwa n'abahanzi batandukanye. Ku nshimwe gusa umuhanzi w'umugore niwe waryegukanye. Ku ikubitiro mu mwaka 2011 Muyombo wa Thomas, Tom Close yararyegukanye. 2012 King James, 2013 Riderman, 2014 Jay Paul, 2015 Tara Norris, 2016 Urban Boyz, 2017 Dream Boyz, 2018 Bruce Melody. Ayandi marushanwa yagiye atanga umusaruro ku bahanzi twavuga nka Tusker Project Fame ryo muri Kenya, irushanwa ryamenyekanye cyane mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba, ryanatwawe kandi n'umunyarwanda Alpha Rwirangira inshuro ebyiri. Nyuma y'uko Primus Maguma Superstar ihagaze, Bralirwa yateguye ubundi buryo, gusa ubu ntabwo bwari amarushanwa. Iki nta yindi ni Iwacu Muzika Festival. Ubuze Iwacu Muzika Festival ni iserukiramuco ryatanzwe n'ikiganiro n'abanyamakuru cyabaye ku 28 Gicurasi mu mwaka 2019. Ni ibitaramo bitanu byitabiriwe n'abahanzi batandukanye b'ibyamamare, byahereye mu karere ka Musanze tariki 22 Kamena mu mwaka 2019. Ni ibitaramo byasurwe tariki 17 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka 2019. Ni igitaramo cy'amateka batumiye mu muhanzi Diamond Platnumz wo mu gihugu cya Tanzania. Igitaramo cyabereye muri parking ya Stade Amahoro. Igitaramo kandi cyahujwe no kwizihiza imyaka 25 u Rwanda rwabahowe mu maboko y'ubutegetsi bubi bwagejeje igihugu kuri Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata mu mwaka 1994. Abahanzi nka Sengiyumva Francois uzwi ku izina nk'Inge Sopo Sopo uyafite umwihariko wo kuba yaranyuze mu bitaramo byose bitandukanye n'abandi. Inone Masamba, Safi Madiba, Marina, Quincha, Amalon, Bulldog, Bruce Melody, Syntex na Bushari wamenyekanye mu ndirimbo Ese Ni Twebwe.
n'itorero ry'igihugu rukerereza. Uvuze iby'umuziki w'u Rwanda ntiwabirangiza. Gusa byose nibareka gushimira abanyamakuru batandukanye barushaho guteza imbere uru ruganda. Kuko yirebye ku biganiro byose binyura ku maradiyo n'amateleviziyo ndetse n'izindi mbuga zikorera kuri murandasi, 70% byose babigaruka ku ruganda rw'ibihangano by'abanyarwanda. Uvuze iby'umuziki w'u Rwanda ntiwabirangiza. Gusa byose nibareka gushimira abanyamakuru batandukanye barushaho guteza imbere uru ruganda. Kuko urebye ibiganiro binyura kuri radiyo na televiziyo, 70% byose bivuga kuri uru ruganda rwa muzika. Ibi biha imbaraga nyinshi abahanzi udasize n'amasosiyete atandukanye. Iyi nitwa Manzi Max, iyi ni Red Pro JD. Bashimiye kuba mwahisemo kumva iki kiganiro. Hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza, ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana, kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 536 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiribanga ku ari we wese ku uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ku ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Wahamagara kuri 0788 536 55.